YouTube ni urubuga ruboneka kuri interineti yo kuri telefoni yawe ukareberaho videwo. Ni nk'uko ureba televiziyo. Usibye ko ushobora kwihitiramo videwo n'igihe uyireberamo. Kuri YouTube hari videwo nyinshi ushobora kureba. Zirimo iza filime, umuziki, siporo n'izindi. Hari kandi na videwo zikwigisha gukora ibintu runaka nko gutegura amafunguro, uko wakemura ikibazo cy'igare ryawe cyangwa kumenya gukora ikintu gishya kuri telefone yawe. YouTube ni urubuga rusangirwaho videwo. Bivuga ko ari ahantu kuri interineti washyira videwo kugira ngo abandi bazirebe. Ushaka gukoresha YouTube kugira ngo urebe videwo kuri telefone yawe, YouTube ishakira muri videwo ifite kugira ngo ibone iyo wifuza. Ushaka gukoresha YouTube ureba videwo kuri telefone yawe, shakisha ikimenyetso cya YouTube ukandeho. Ushaka videwo, kanda ikimenyetso cyo gushakisha kuri paje hejuru ahahera. Wandikeho amagambo make avuga kuri videwo ushakisha. Niba udashaka kubyandika, ukande ikimenyetso cya mikoro kiri hejuru iburyo, uvuge iryo jambo neza uranguruye kandi witonze. Urutonde rwa videwo ruzahita ruza ahagaragara. Ukande ku yo wifuza kureba. Amashusho agaragara hejuru ni aya videwo ushaka kureba, kandi ihita itangira kugaragara ku kanya. Ushobora kuyikandaho uhagarika cyangwa ukayikandaho ikongera kugenda nanone. Umubare ugaragara munsi y'iyi videwo uvuga inshuro imaze kurebwa, bityo ukamenya n'ukuntu yamamaye. Hari videwo zimwe na zimwe ziba zarebwe inshuro utabara. Ushobora kuvuga niba wazikunze cyangwa utazikunze. Ukanda ku kimenyetso kigaragaza igikumwe. Iyo umanutse ahagana hasi uhasanga links z'izindi videwo nk'iyo ushobora kureba. Iyo ukomeje hasi hahera uhasanga uko ushobora kwandika ibitekerezo kuri iyi videwo no gusoma ibyo abandi bayanditseho. YouTube ifite videwo nyinshi z'akataraboneka, ariko hari n'izishobora kutakunyura. Uramutse ubonye videwo mbi cyangwa itakunyuze, kanda usubire inyuma inshuro ebyiri, ibi bizagukura kuri YouTube ako kanya. Kuyigarukaho ukanda ku kimenyetso cya YouTube nanone, ukajya aho bashakira videwo, wandika amagambo uvuga ku yo ushaka. Niba ukoresha YouTube kuri telefoni yawe, uzakenera kugura bundles za interineti muri sosiyete ikugezaho serivisi z'itumanaho. Ibikorwa bimwe na bimwe bikorerwa kuri telefoni yawe bikenera ingano runaka ya bundles za interineti. Kureba videwo bikenera bundles nyinshi, ariyo mpamvu ituma bishobora guhenda cyane. Interineti igendanwa igufasha gususuruka nta mupaka kandi igufasha kongera ubumenyi. Kuki utabigerageza uyu munsi? YouTube ni urubuga ruboneka kuri interineti.